tugiye kuganira ijambo ryawe mwana ubane natwe, kandi turakwizeye kuko udufasha kugira ngo twumve ko turaha, udufashe kugira ngo twumve, udufashe kugira ngo dusobanukirwe, udufashe kugira ngo tubashe kumenya icyo ushaka ku buzima bwacu. Ijambo ryawe niryo rifite imbaraga, ijambo ryawe niryo rigera aho tutagera, ijambo ryawe niryo rigera mu mitima ikoroha, imitima igaca bugufi, imitima ikihangana, imitima ikongera igahaguruka, abasinziriye bagakanguka, bafite intege nke bakongera bagahabwa imbaraga, tugasubira mu buzima bwiza bwo mu mwuka. Ngaho bana natwe mwami, kandi tugire neza muri byose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bahaye ikaze mwese, Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza, tubashije kongera kugera mu nzu y'Imana, kongera kandi kunezezwa no kubaha mwebwe abashoboye kubasha kuza. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha kandi mukuri Imana ibagirire neza. Turashimira Imana rero kubw'iki cyumweru tubonye tugejeje aha. Imana yabanye na buri wese, Imana yabanye namwe, yarakoze. Imana yaraturinze mu buryo butandukanye, imigambi y'umwanzi ni myinshi. Satani yicaye, ariko n'umwami wacu Yesu Kristo nawe ntabwo yicaye, kandi Satani yaratsinzwe. Satani nta mbaraga, umwami Yesu yaramunesheje, natwe twaranesheje. Ubu rero Imana iracadutije iyi minsi yo kubaho kugira ngo dukomeze tuyikorere kandi dukomeze tuyihimbaze, dusabane nayo, ari nako turushaho kugira imbaraga zo kongera gukora ibindi tutarabasha gukora kugira ngo tubikore. Bahaye ikaze rero kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, tubashe kongera kandi kuza kubona umwanya wo gusenga kugira ngo amateraniro yacu uyu mugoroba tuze kuyasoza. Tubahaye ikaze mwese na bashoboye kuba bari kumwe natwe ku mbuga nkoranyambaga, turabashimira. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Numva afite umwete wo gusenga, numva afite inyota yo gusenga. Sinzi nimba twakongera tugasenga iminota mikeya, hanyuma tukaza kumva ijambo ry'Imana. Numva gifite inyota yo gusenga. Mana, twongeye kugushimira. Data, ushirwe hejuru, urakwiriye kandi urakomeye. Amagambo yawe ni meza, amagambo yawe afasha imitima yacu, amagambo yawe ajya tunezeza. Twongeye kugira imbaraga, twongeye kugira ibyishimo byo kongera kuba mu nzu yawe. Turagushimiye kubw'uyu mugoroba. Ababyeyi bari mwaha, abapapa, abamama, abahungu, abakobwa, Mwami Yesu, muri uyu murimo, muri iri torero, mu izina rya Kristo. Haleluya. Ushimwe Data, uruwera, ushimwe, urakiranuka. Turagushimiye, ushirwe hejuru, nta wundi uhwanye nawe. Imbaraga zawe zirakomeye, wabayeho uriho kandi uzahoraho, ntujya utsindwa, ntujya unanirwa, uri Imana yo kwizerwa. Ushimwe Mwami, utubeshejeho, uraturagira amanywa nijoro, ukaturwanirira amanywa nijoro, intambwe zacu urazirinda. Mwami ushimwa, Mwami Yesu urakwiriye, Mwami Yesu urakomeye, Mwami Yesu uri mwiza, Mwami Yesu utanga amahoro, Mwami Yesu utanga ibyishimo, Mwami Yesu urakomeye kandi urakora. Shimwa Yesu, kuko nta wundi uhwanye nawe. Turakunezerewe Mwami, tunezejwe no kuba imbere yawe, tunezejwe no gusabana nawe, tunezejwe no kubona mu maso yawe
nawe, kubwo kwizera mu mitima yacu igahumurizwa nawe, mu izina rya Yesu. Data wera, Mana ikora kandi ikomeye, Mana y'ubuntu, ushimwe mwami, uhimbazwe Yesu. Nta wundi uhwanye nawe. Imbaraga zawe n'imbabazi zawe zirenze uko twazivuga, gukomera kwawe kurengeye uko twabivuga. Twaravutse dusanga bakuvuga, tumaze kumenya ubwenge dusanga urengeye uko bakuvuze, n'abazaza inyuma yacu bazasanga urengeye uko bakuvuze. Kubw'imirimo y'amaboko yawe ukorera mu miryango yacu, ukorera mu buzima bwacu, mu izina rya Yesu. Waduhaye agakiza kubw'urukundo wadukunze, byatumye utanga Yesu. Yesu akitanga akaza muri iyi si, agatukwa n'abo yaremye, agashinyagurirwa n'abo yaremye, kugira ngo aducungure. Aramanuka aba umugaragu w'imbata, aramanuka kugira ngo yongere aducungure mwami, aduhuze n'Imana. Twari dutandukanijwe n'ibicumuro n'ibyaha. Mana turagushimira, Mana turaguhimbaza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza Data. Abakubonye bose ntawe ujya wirwabaza. Ndagushimira ko ujya utugirira neza utabitewe n'imirimo yacu myiza cyangwa myinshi, kubw'imbabazi zawe n'ubuntu bwawe n'umugambi wawe ukomeye. Mana tuguhaye icyubahiro. Icyubahiro ni icyawe no gukomera n'ukwawe. Urahambaye mwami, uri mwiza, ujya utubabarira gukiranirwa kwacu, ukatugirira neza kubw'ubuntu bwawe. Imbabazi zawe n'imbaraga zawe twongeye gusaba mwami, utsinde biturwanya, utsinde bitwitambika byose, ukubita hasi byishira hejuru mu izina rya Yesu. Aho tutabasha kuvuga utuvuganire, aho tutabasha kugera uhatugerere mu izina rya Yesu. Muri iriya mitima yacitse intege yihebye, mitima yasubiye inyuma, mitima yabaye akahebwe, mitima itagitekereza mu nzu yawe, itagitekereza gusabana nawe, itagitekereza kugukorera, mu izina rya Kristo Imana ishobora byose. Hari abagore bananiwe, hari abagore bahuze, hari abagore batakigira ibyishimo mu mitima, hari abagabo batakigira ibyishimo mu mitima, abagabo bahuze, bahugijwe n'isi, bahugijwe n'irari. Abo bose mwami turabakwereka. Urubyiruko nuko, hari abahuze, hari aberekeyeyo, hari abari ko bahunga, hari batagifite igaruriro. Abo bose mwami ni wowe ubashoboye, ni wowe wabagarura, ni wowe ufite amaboko akomeye, ni wowe ufite ijwi ryumvikana, ni wowe ufite kubabwira bakumva. Mana ubazane mu izina rya Yesu, ubakangure abasinziriye, ubakangure kubw'imbaraga zawe mu izina rya Kristo. Ubakangure imbaraga zawe kubw'ubuntu bwawe, kubwo gukora kwawe, kubwo gukomera kwawe mu izina rya Yesu. Abacitse intege ubaha imbaraga, abadafite ubuzima ubaha ubuzima mu izina rya Kristo. Abadafite kubariho ubahe kubaho mwami Yesu. Nta wundi uhwanye nawe. Imbaraga zawe n'imbabazi zawe ubane natwe kandi utugirire neza. Dufashe muri uyu mugoroba ngo tugiye kuganira ijambo ryawe, ukomeze kubana natwe. Turagushimira kandi tuguhaye ikaze. Mwuka wera adufashe kandi atuyobore kubw'ubuntu bwawe. Urakwiriye kandi urakomeye, nta wundi uhwanye nawe. Imbabazi zawe zihoraho iteka ryose, kuko uri mwiza kandi ukora ukomeye igihe n'ibihe. Ndagushimiye Data, uri uwera kandi ugira neza. Ujya wumva gusenga kwacu. Icyubahiro n'imbaraga no gukomera bibi byawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Kadusome ijambo ry'Imana rero muri Daniyeli igice cya 6 umurongo wa 10. Bahaye ikaze mwese, Imana ibahe umugisha. Abo turi kumwe ku murongo namwe mwese abari hano, Yesu abahe umugisha kandi tuganira umwanya mutoya. Daniyeli igice cya 6 umurongo wa 10, ngira ngo mvuge ku masengesho, akamaro n'agaciro k'amasengesho. Maze Daniyeli yumvise ko urwandiko rwashizweho ukuboko agiwe, kandi amadirisha y'inzu ye yarakinguye yerekeye iburasirazuba, yerekeye i Yerusalemu, yerekeye i Yerusalemu. Akomeza kujya apfukama 3 mu munsi asenga Imana ye
akayishimira nk'uko yari asanzwe agenza. Amen. Katusubiremo. Maze Daniyeli yumvise yuko urwandiko rwashizweho ukuboko agiwe, kandi amadirisha y'inzu ye yarakinguye yerekeye i Yerusalemu. Akomeza kujya apfukama gatatu mu munsi asenga Imana ye, akayishimira nk'uko yari asanzwe agenza. Bukeye ba bagabo baraterana, baragenda basanga Daniyeli asenga Imana ye, ayinginga. Baraza bavugira imbere y'umwami ibyo ryategeko rye, bati mbese harya nyagasani ntiwashizeho ukuboko ku rwandiko rw'iteka waciye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose, cyangwa umuntu wese atari wowe asabye nyagasani, ngo azajugunywe mu rwobo rw'intare? Umwami arabasubiza ati narabitegetse koko, nkurikije amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Amen. Reka tuganire ku mbaraga z'amasengesho, cyangwa akamaro n'agaciro k'amasengesho. Abarimo baza nyuma mbahaye ikaze mwese, Imana ibaha umugisha. Aya magambo dusomye ngira ngo twaragiye tunayavugaho ubushize, ariko ndagira ngo twongere twibukiranyeho gatoya ku bijyanye no gusenga, kuko n'ubuzima bw'umukristo, n'imibereho y'abakristo, n'inshingano z'abakristo. Paulo yaravuze ngo musenge ubudasiba, musenge ubudasiba. Kubera iki Paulo yavuze ngo dusenge ubudasiba? Ni ukuvuga yarazi ko neza ari ikintu cy'ingenzi mu buzima bw'umukristo, mu buzima bw'umuntu wizera Kristo nk'umwami n'umukiza. Niyo mpamvu yavuze ngo musenge ubudasiba. Ntitugomba gusiba gusenga. Hari uburyo tubaho mu buzima bwa buri wese hirya no hino mu mibereho ye, agira umwanya wihariye wo gusenga, akagira akanya ke afata mu gusenga mu gihe icyo ari cyo cyose, aho ari iwe cyangwa haba yaba arimo akorera hose, akiha gahunda yo gusenga. Ubwo ni ubuzima bw'umuntu wese w'umukristo abamo buri gihe cyose. Tuba duhugiye mu mirimo itandukanye, ariko nanone ntidushobora kwibagirwa cyangwa ngo twirengagize gusenga mu gihe cyacu cyose. Iyo tugiye kuryama, iyo tubyutse, iyo turimo dukora, iyo turimo tugenda mu mihanda, mu buzima bw'ibikorwa duhoramo bya buri munsi, tugomba gusenga. Hari n'igihe umuntu ashobora kugenda urimo utekereza kandi urimo usenga, akaba wicaye mu modokari, utwaye imodokari, ukumva wabaye connecte n'ijuru, ukumva winjiye mu mwuka wo gusenga, ukumva kuringinga mu mutima, ukumva kurarimba uturirimbo mu mutima, ukumva ijambo ry'Imana rije mu mutima, ukibuka ijambo babwirije, ukibuka ijambo bavuze. Burya uba wagiye mu kindi kirere, uba wagiye mu yindi si, uba winjiye mu kindi kirere cy'umwuka, uba urimo usabana mu buryo bwo mu mwuka. Niko duhoraho dusenga. Ariko iyo umuntu ashobora kubaho ibyo byose atakibitekereza, ari mu bitotsi by'umubiri, ari mu bitotsi, arasinziriye, ari mu bindi ahugiyemo, kuvuga ngo haba hari ibindi agenda asabana nabyo. Ariko Paulo aravuga ngo musenge ubudasiba, kuvuga ngo mu buzima bwacu aho turi hirya no hino dusabwa gusenga. Ariko nanone Imana yemera itorero nk'umuryango. Iyo duhuye tugahurira hano, kubera ko turi mu itorero, itorero rigira gahunda, itorero rigira porogaramu tugenderaho. Iyo rero hapanzwe gahunda ihoraho, tuvuge hari gahunda yo gusenga iminsi 2, hari gahunda yo gusenga iminsi 3, hari gahunda yo gusenga iminsi 7, hari gahunda dushiraho yo gusenga 21, hari gahunda yo dusenga iminsi 40. Bityo hakabaho rero na gahunda
tugira aya materaniro nk'aya tuza gusenga tukaza kuganira n'ijambo ry'Imana. Kuvuga ngo ubwo iyo ni gahunda y'itorero, n'ubuzima bw'itorero tugomba kumva ko turimo. Noneho rero iyo itorero dufite gahunda nk'iyo, twese tube dufite umurongo tugenderaho, dufite gahunda tugenderaho, dufite porogaramu tugenderaho. Abakristo rero tugomba kuyubahiriza tukayitabira, kuko hari amasengesho y'umuntu ku giti cye, hari amasengesho abantu bashobora kwipangira muri groupe runaka, hari n'igihe dupanga amasengesho tugahora tugasenga, ariko hakaba n'amateraniro nk'aya tugahora tugasenga. Ibyo byose ni byerekana ikintu nishatse kuvuga, nuko dusabwa kubaho mu buzima busenga. Paulo yavuze ngo musenge ubudasiba. Abatesalonike ba mbere igice cya 5 umurongo wa 17 niko yabivuze, aravuga ngo musenge ubudasiba. Mu gusenga rero niho twari dusomye muri gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya 6 umurongo wa 10. Hari amagambo atubwira ukuntu Daniyeli yasenze. Rero niyo nshaka kugira ngo tugarukeho. Gusenga harimo imbaraga, gusenga harimo imbaraga, harimo imbaraga, gusenga harimo imbaraga. Pastor wakwigira imbere, pastor nta wigira imbere hano nta kibazo, kugira ngo dukomeze tuvuge. Gusenga harimo imbaraga. Iyo umukristo asenga aba afite imbaraga, aba ashaka imbaraga, aba akeneye imbaraga. Gusenga ni intwaro tujye twatakisha, tujye turwanisha Satani. Mu gisirikari abakibayemo, mu ntambara hari uburyo zirwanwa bitewe n'uko zateguwe, bitewe n'umwanzi bari kubarwana. Hari uburyo bapuraninga intambara. Ibyo si byo nshaka kujyamo. Ariko nanone mu gisirikari bagira intwaro bajya batakisha Satani, nako umwanzi. Bagira intwaro z'ibanze batakisha Satani aho ari mu birindiro. Mu gihe bamaze kumutata, mu gihe bamaze kumenya ibirindiro bye, hari intwaro zigiye zimwataka. Ubundi intambara nziza niyo wataka. Intambara mbi nuko utegereza bakagutera. Iyo baguteye birashoboka ko bogushobora, ariko intambara ubundi iyo ujya kurwana utata umwanzi, warangiza kumutata ukiga strategy z'uburyo bwo kumutera. Iyo umuteye hari imbaraga 90% ushobora kumutsinsura mu birindiro byiwe ukamwirukana. Ariko itegereje akagutera ni ikibazo gikomeye. Ni ukuvuga mu gisirikare hari intwaro twatakisha, inyuma hari izindi ntwaro zihari mu buryo bita za musahada, zifite imbaraga, nizo ziremereye. Hari izibanza zo hasi zijya kwataka aduyi, hakaba n'izindi zimutera ubwoba z'amabomba aripura mu buryo bunini. Ni ukuvuga ngo bamwataka hasi, hakagira izindi bohereza zishobora kumucanganyikisha no kumutesha umutwe. Hakabaho rero n'izindi zo kwirinda. Ntabwo wategura intambara ngo ugire uburyo bwo gutera ngo wirengagize uburyo bwo kwirinda, kuko hari igihe umwanzi ashobora kuguca hirya muri humye, ariko asanga wakoze defense. Aho umusirikare ahari wese agira intwaro yo kwirinda, akagira n'iyindi yo kwataka. Niko igisirikare giteye. Rero amasengesho mu buzima bwa gikristo, niyo mpamvu Paulo yagiye agaruka cyane, akagaruka mu buzima bwa gikristo akabugiranye n'ubuzima bwa gisirikare. Burya ni ibintu bijyana bitajya bisigana. Kandi Paulo yakoze mu gihe cy'igisirikare cy'Abaroma, yagendaga agereranya abasirikari akabagereranya n'abakristo. Intambara y'igisirikari gisanzwe akayigereranya n'uburyo umukristo ahanganye n'umwanzi. Noneho mu buryo umusirikari igihe bavuga ko ari amahoro, nico gihe yitegura. Nta musirikare ujya witegura bavuze ngo igihugu cyatatse ikindi. Oya,
umusirikare burya igisirikare cyose uko cyubatse mu gihe bavuga ngo hari amahoro nico gihe amatraining nico gihe inyigisho za gisirikare ziyongeranye bagashaka ubumenyi bwinshi bakagura ibikoresho byinshi nico gihe bafite umwanya. Rero mu mukristo nawe nta gihe dufite cyo kuryama, nta gihe tuvuga ngo dufite amahoro. Oya, ni ukuvuga ngo tuhanganye n'umwanzi utaryama udasinzira. Pawulo rero yagiye agaragaza cyane uburyo bw'ubuzima bwa gikristo akabugeranya n'ubuzima bwa gisirikare. Niyo yagenda akavuga ati nta muntu wowe umusirikari ngo narangiza ngo yifate uko abonye cyangwa ngo akore ibindi bitandukanye n'igisirikare ngo anezeze uwamuhamagariye igisirikare. Umukristo afite uko yitwara, umusirikare nawe afite uko yitwara. Tugomba guhagarara mu buryo bukwiriye duhangana n'umwanzi mu gihe icyo ari cyo cyose, dufite intwaro zikwiriye. Yaravuze ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Uburiganya ni bwinshi muri iyi si, tudasenze ni ikibazo gikomeye. Niba nashaka kubabwira imbaraga zo gusenga, kongera amasengesho. Ubu ngubu urabona abantu mu by'ukuri barahuze, abantu baribagiwe, abandi bahugiye mu bindi ntacyo wavuga, barimo banduka bashaka ubuzima. Nuko umuntu wese inzira ahaye niyo, uhaye yo gusenga niyo, uhaye yo kujya gushakisha niyo. Ariko isi kwinesha no kugira ngo tugere ku byo tugera no kugira ngo dukomere mu buzima bwacu no gusenga. Intwaro rero ya kabiri tujye turwanisha mu kwirinda ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niyo ntwaro tujye dukora defense, niyo turwanisha mu gihe umwanzi yaduteye mu bitekerezo, niyo turwanisha ijambo ry'Imana. Satani yabwiye Yesu, aramubwira ngo dore washonje, hindura ibi. Barimo bakigana hariya mu butayu Yesu yagiye gusenga. Yesu yamutsindishije ijambo ry'Imana. Satani iyo yaduteye mu bitekerezo, icyo turwanisha ni ijambo ry'Imana. Ariko kugira ngo twatake Satani n'amasengesho. Izo ntwaro zombi zirakomeye mu buzima bw'umukristo. Rero nihuse mu magambo twasomye, Pawulo nako Daniel asenga ni inkuru tuzi, ariko nagira ngo mvuge mu buryo tubona imbaraga z'amasengesho. Iyo twasenze hari umusaruro, iyo dusenga hari imbaraga twakira, iyo dusenga hari imbaraga turonga, iyo dusenga hari ibintu bihinduka, iyo dusenga hari ibintu bikorwa, iyo dusenga nibwo buzima, niyo mibereho yacu mu buzima bwa gikristo. Semeni haleluya. Iyo dusenga nibwo buzima, niyo mibereho, nizo mbaraga zacu. Uko turya tugaburira umubiri kugira ngo tubone imbaraga zo kubasha kutubeshaho muri ubuzima no kugira ibyo dukora. Ubu buzima dufite, imibereho dufite hano nuko turya, nizo mbaraga ziduha gukomeza gukora. Iyi sante dufite nuko twuba twariye, tukanywa amazi, tukarya buri munsi. Rero gusenga natwe mu buzima bwacu bwa mwuka bwa kiroho nibwo buzima, kuko turarya. Umuntu utarya rero aba afite imibereho itari myiza. Niyo tudasenga rero umwanzi icyo gihe icyo ari cyo cyose ashobora kutwataka kandi akatunesha. Gusenga rero ni imbaraga. Petero na Yohana barasenze mu gicamunsi cyane mugoroba, bazamutse bajya ku rusengero rwiza, barasenga. Bahasanga umuntu, bari bagiye gusenga, bahasanga umuntu waremaye, baramusengera mu kwizera, baramusengera kugeza ubwo bamubwiye ngo haguruka. Bamufata akaboko, arabambaduka, ubugombambari burakomera. Umugabo aragenda agira imbaraga, yinjirana nabo mu rusengero. Abantu bamubonye baratangara cyane, batangazwa nuko uwo muntu bari bamaze iminsi bamubonaho buri gihe cyose asabiriza. Uwabonye ugiye kwinjira, ko yarazi ko ariho hari abantu bafite ubushobozi, bakamuzana bakamwicaza ku rusengero ku irembo. Ababonye bajya kwinjira, agatega akantu bakamushiriramo. Petero na Yohana bahageze, icyo yababwiye niki? Yarababwiye ngo nimumpe. Baramubwira bati ntacyo dufite,
none rero turagusaba turebe dutumbire. Nawe arabatumbira agira ngo none hari icyo bagiye kumuha, ariko Petero aramubwira ngo ntacyo dufite, ntacyo, ariko icyo dufite nihambwe ntacyo dufite kijyanye n'ifeza n'izahabu wahora gutegereza buri gihe cyose. Ushobora kuba ari icyo dutegerejemo, ariko ntidufite ifeza n'izahabu, dufite izina rya Yesu. Dufite Yesu muri twe, niwe tugiye kuguha mu izina rya Yesu. Uwo nguwo dufite, haguruka. Petero mu kwizera rero ngo ahita amusingira akaboko, kuko bivuga ko ariko kwizera ko ariko baye connected, kugira ngo amushikagure amuhagurutse mu kwizera. Umugabo arahaguruka, kakaguru karakomera, ugakomere yumva kwagusabiriza bihindutse ibindi. Icyo yakoze niki? Yateye intambwe yishimye cyane. Petero na Yohana nabo babonye bibaye, kandi bagiye kwinjira mu sinagogi, bumva n'imbaraga zidasanzwe, n'ubuhamya budasanzwe. Abantu rero bamubonye bavuga bati ibintu birahindutse, uyu mugabo bigenze bite? Bo binjira mu rusengero bariko bashima Imana, barashima. Abantu baravuga bati ibisanzwe, ariko icyari cyabaye niki? Mu izina rya Yesu icyo dufite nicyo tuguhaye, haguruka. Harahaguruka. Bishaka kuvuga iki? Mu busobanuro bwa Bibiliya hari byinshi, hari ubuzima bwa benshi, hari ibyacu byinshi bisa n'ibimuga mu buzima bwacu, bihora hasi, byaremaye amaguru, bitakibasha guhaguruka. Ibyiringiro byarashize. Hari ibyo dusengera rimwe na rimwe, hari ibyo turebesha amaso yacu tukabona nta mbaraga, nta kindi twakora. Yemwe icyo dufite mu izina rya Yesu, icyo dufite mu izina rya Yesu, mu kwizera hari bishobora guhaguruka. Gusenga kwacu hari bishobora kuzana impinduka. Ibintu ni mu buryo bwinshi. Hari ubuzima bw'abantu, hari ubuzima bw'ibyacu, hari ibyacu Satani yamugaje, hari ibyo mu itorero Satani yamugaje. Dusabwa rero gusenga. Aho turi dusenge, nituzamo hano dusenge. Isengesho ry'abantu bahuje umutima nka Petero na Yohana, hari ibyo Imana igikora. Amen. Hari ibyo Imana izikora. Isengesho ry'abantu bahuje umutima birahindura, hari ibihinduka. Ibyamugaye mu buzima bwawe ni wowe ubizi. Ibyamugaye hano mu itorero nitwe tubizi, turabizi. Hari ibyo tugomba gusengera, tukabwira ibyo bitagifite ibyiringiro ngo nimugire ibyiringiro, tukabibwira ngo nimubambaduke, tugire ibakwe, tubifata akaboko, bihaguruke, tubihagurutse bigende, ubuzima bwongere ubuzima. Bitere hejuru, bashima Imana. Dushima Imana ko hari ibyahindutse mu buzima bwacu. Hari byinshi mu buzima bwacu bishobora kuba bimugaye. Mwe muri ko munyumva n'abadukurikiye, hari byinshi. Ubukwe bwawe bushobora kumugara, business yawe ishobora kumugara, ubuzima bwawe bwa kiroho bushobora kuba bumugaye, ibintu byinshi bitandukanye. Ariko hari izina rya Yesu. Iryo zina ndarikunda. Izina ry'umucunguzi wacu, izina rigere dukiza, izina rigere duhagurutsa, izina rituvana mu bumuga, katuvana mu bukene, izina twaboneyemo agakiza. Amen. Haleluya. Iryo zina, iyo twasenze muri iryo zina, hari bihaguruka, hari bishobora kugenda. Gusenga nanone, Imana yemeye ko Daniel ajya mu rwobo rw'intare. N'Imana yari izi neza ko imuvanamo ku manywa babireba, imbere y'abami n'abatware n'ibikomangoma n'ibisonga n'abaturage, bakamenya ko hari Imana ya Daniel azasenga. Ibaze, narimo nibaza kubera iki Imana izireka ibintu bikageraho bisa nkaho byarangiye pe, byashize, byarangiye, nta byiringiro bigihari. Yeme, hari ibintu muzi ko mubona ko tumaze gukutwa, tumaze guheba, tumaze kumva ko bitagishoboka. Hari ubuzima tugiye tubamo, hari igihe ibintu by'ubona ukabona ibintu warasenze, wagize gute, ariko havuga ati ahasigaye nta Imana, ukabyihorera ukabivamo. Ibintu ukaba utakibitekereza, utakibinacibuka, utakinabisengera. Imana rimwe na rimwe hari izitureka
tukagera ahantu abantu batakibona, abantu babona ko nta kigihari, nta kizavamo, nta byiringiro. Abantu buriya dushobora kubona tukavuga tuti ibintu byose birarangiye, nta kundi tukibigeze. Nibaza nka Daniyeli, Bibiliya igivuga igihamya ni gute Imana yamuretse imbere y'abari abantu kugira ngo agere aho bamufata bamuta mu rwobo. Mu yandi magambo bya Daniyeli byari byarangiye, wari rwashize. Nta muntu wari ufite ngo Daniyeli abashinyagura n'abandi barwanya gusenga. Ntekereza ko bagiye bakavuga bataha gitwabivuze, abantu bajya bikoraho, abantu bishiraho. Ni gute uriya mugabo avuga ngo Imana ye niyizamukiza, ngo niyigomba gusengwa, akanga gusenga umwami Dariyo, akajya gusenga Imana. Babandi bamuregaga, yemwe muzi ko hari byinshi biturega, muzi ko isi irimo iturega, Satani aturega buri gihe cyose, aratugenza buri gihe cyose. Ariko Imana ishimwe ko Imana itajya yemera ko duseba ku mugaragaro, itajya yemera ko dupfa ngo dushireho burundu. Imana ikongera ikatugaragaza, ikongera ikazamura icubahiro cyayo. Ni gute Daniyeli Imana yamuretse bakagezaho bamuta mu rwobo, bagejo papa. Ni gute dushobora gutekereza gute Daniyeli ashobora Daniyeli Imana ijya imwirata. Ni gute Daniyeli wahamije Imana, wanze kurya ibiryo by'ibwami, Daniyeli akanga gupfukamira ibigirwamana, agakomeza agasenga Imana ya Isiraheli. Ni gute Imana yemeye ko agerwa atabwa mu rwobo, kandi harimo intare bazisonjesheje. Imana yari ifite imbaraga zo gukora ikintu umwami akakibona n'abaturage bakakibona, bakavuga bati ntagira irongera gukora ku Imana Daniyeli. Ariko iracicika, irabyihorera, baravuga bati ndabereka ku munota wa nyuma. Haleluya. Nani ngiye gutera haleluya. Kubera iki? Imana yacu ntigikipa. Ukipa murabyumva? Iyo ikorera kuri gahunda yayo, ijya yemera ko tugera ahantu hasa n'ahanutse, ahantu hasa n'ibipfuye, ahantu hasa n'ibirangiye, kugira ngo yiheshe icubahiro. Haleluya. Ubushize nari mbabwira kuntu Imana yibanza igasa nkaho yatwihoreye, igasa nkaho yakwihoreye, nkaho itakumva, nkaho yagutaye, ugasenga ukayibwira ikibazo ukagiturana, ugasenga umwaka ugashira, ugasenga iminsi 7, 21, 40, ugakora ibishoboka byose, ugatanga ibitambo, rimwe na rimwe Imana zisa nkaho yaturetse. Ngamaze abanyabwoba n'abatagira gute, abanyabwoba n'abatizera ngo bagatera umusaraba umugongo. Namubwira nti hari impamvu, hari ibintu bine tugomba kumenya mu gihe Imana isa nkaho yatwihore, nkaho Imana itari kumwe natwe. Hari igihe duce mu buzima, Imana ni umuhanga. Hari igihe Imana ijya iduhamagara, kandi mu bantu Imana yakoresheje muri Bibiliya, uhereye mu isezerano rya kera kugeza muri Sha, abantu Imana yakoresheje, Imana yarabahamagaraga, yarangiza ikabanza igasa n'ibihore. Uwo mugabo akagenda agakubitika, akabaho mu buzima butacerekana Imana, ariko Imana ikajya imugendaho. Urebe Abrahamu, Imana imuhamagara, yageze iraceceka. Mugabo aragenda yimukana n'urugo rwabo rwose, aragenda ngo bagere Harani, Imana yicicikeye. Ahakubita hafi imyaka 3 ngo ije kurangira, ise arapfa, ise Tera. Ngo amare gupfa, niryo joro Imana yavuganye nawe, baraye bamuhambye bamushize mu gitaka. Imana nibwo yongeye kubonekera Abrahamu mu ijoro. Hambira urimo kwibaza ibiki? Ninjye waguhamagaye. Imana imuha amasezerano, mwereka inyenyeri, mwereka n'umusenyi, uku ni ku rubyaro rwawe ruzakomoka. Ngo Imana irongera iricicikira. Numva ko Imana izikora iricicikira. Imyaka 99 igihe kigeze, Sara afite imyaka 75, Imana irongera irabiyereka, ibongera ibaha isezerano rya Isaka. Kandi Abrahamu yarayakoze amanyanga, yabyaye Ishimayeli. Ibibazo bihari subinese bya Ishimayeli, ni ukuvuga ngo muri cyagiye Imana irisira icecetse. Nico gihe umuntu ashobora gushakishaga bwa yamayeri yacu na kwa kwicira inzira,
no gushaka ubushake bwacu, cyo gihe dukora amakosa. Ariko nyamara Imana ibiri kumwe natwe ikazasohoza icyo yagize gute yavuze. Imuha amasezerano ya Isaka mu myaka 99, Sara afite 79, 75. Reba urubyaro rwa Abrahamu. Imana yaracishitse mu gihe cya Isaka, inzara yarateye, Isaka arahunga, Imana yicicikeye. Ariko Imana yari mufiteho umugambi. Bivuga ko ari wongeye gusibura amariba ya se, bagera kuri Yakobo na Imana yaracicitse. Abantu bagiye bagenda mu gihe kimwe runaka, Imana isa niyacicitse, ariko Imana irimo igenda ibahetse ku mugongo. Haleluya. Imana yicicitse ibiduhetse ku mugongo, ntabwo ishobora. Imana siraciceka. Nababwiye ko ikintu ugomba kumenya, iyi Imana isa niyacicitse, ibirimo ikora ikindi kintu, ibirimo kuremamo undi muntu, Imana izakoresha icyo ishaka. Ukuvuga ngo ibirimo kugira igikoresho cyayo, ibirimo kugira igikoresho cyayo izakoresha iyo icyo ishaka. Cyagiye rero ikirimo kuremarema, ikubumbabumba, igukira mu gikoresho, nico gihe bize bisa nkaho Imana itari kumwe nawe. Ibirimo gukandakanda. Reba ba Yosefu, urebe ubuzima bwa Yosefu. Imana yari yarabwiye, reba inzira yaciyemo zose, ariko reba uwo yaje kuba uwo ari we. Nimo ndavuga uburyo bwo gusenga. Daniel, Imana yemera ko bamuta mu rwobo rw'intare, ariko Imana ku munota wa nyuma umugabo yagezeyo, mu yandi magambo atakiriho, ni nkaho yapfuye byarangiye, Imana irongerera muzura. Haleluya. Imana irongera iragute iramuzura. Umwami abura amahoro, arabyuka mu gitondo. Daniel, mugaragu w'Imana, mugaragu ukundwa, uracyariho, Imana yawe yabashije kukurinda. Ati ndahari, niba kuvanemo bamuvanamo. Imana irongera ihabwa icyubahiro. Wumva Imana ukuntu igikora gusenga. Daniel yari yasenze. Bibiliya yatubwiye ngo niho twasomye, baramurega bamubwira bati wa mugabo twasanze ariho bari kwasenga mu minsi 30. Twe twavuze ko nta wundi muntu ugomba gusenga iyindi Imana atari wowe, kandi warabisingiye. Amategeko y'Abamedi n'Abaperesi ntibigomba guhinduka. Rero Daniel twasanze ari masenga, umwami ngo arababara. Bifite ibisobanuro byinshi kubera igihe cyacu ndasoje. Umwami arababara, ababazwa na Daniel, ukuntu yamukundaga, ukuntu yarayoboye igihugu adafite Daniel umuntu wakiranutse ku kantu kose mu buyobozi. Nta raporo nimwe, nta gikorwa nimwe bigeze bamubona ikosa. Nico gituma bamushakiye ku Mana ye. Umwami biramubabaza ngo akore ibishoboka byose ngo arebe ko yarengera Daniel, biranga. Aravuga ati nta kundi, amategeko y'Abamedi n'Abaperesi ntahindurwa, ariko Imana yawe usenga, haleluya, Imana yawe usenga izakurinda. Daniel we basohoye itegeko, ntibyigeze bimuhangayikisha ngo yumve ko hari ikintu cyabaye, hari ikintu kidasanzwe. We yarasanzwe asenga 3 mu munsi. Amadirisha yari yarayafunguye ayerekeza i Yerusalemu. Noneho cyantangaje ngo yakomeje gusenga nkuko yarasanzwe asenga, ngo kandi ngo yishimiye Imana yiwe, ngo yishimye rwose, nta mubabaro yari afite ngo usange mu maso hahonze yavuga ati karabaye bagiye kumfata ibi kandi ibintu n'ibiki. Oya, yakomeje ubuzima bwo gusenga. Tuvuge haleluya. Yakomeje ubuzima bwo gusenga, niyo bamufatiye, ariko kubera imbaraga z'amasengesho amuvana he mu rwobo rw'intare. Amasengesho aramuteturura, amasengesho atuma Imana yamamara muri Isiraheli. Paulo na Sila barasenze mu gicuku, kandi abagabo bari bakubiswe mu abantu, bari bakubiswe bakomeretse, bari bvirirana, bafunze bitewe n'umukobwa basengeye, birukanya abadayimoni bari bamurimo umuragu waraguraga ngo agahinyungu basebuja ngo barangize. Abantu barabakurubana barabafata, Paulo na Sila babata mu nzu y'imbohe, bamare kubafunga mu gicuku. Ngo ntibita ukuntu bari bababaye n'ukuntu bashonje, ngo barahimbaza, bararirimba, haleluya, bararirimba bishimye, ntibatekereza batekera ku Mana. Yesu we, si wowe turi ko tuzira,
ngo bavuga batari ko wowe niba dushobora kwemera ko tukuzira aka kagene kugeza tugeze mu nzu y'imbohe nta gasuzuguro uri kubonamo ni nka bakavuze niba bavuze batari ko iyo wiyerekanye abantu bakamenya ko uwo turi ko duhamya akomeye afite imbaraga wagize ikintu ukora ariko Imana igaceceka Yesu akabihorera abantu bagakubitwa bakajyanwa muri za gereza niko ibyo turi ko ducamo Imana iracyari kumwe natwe c'est vrai Imana iracyari kumwe natwe hatuna woga na shaka Imana iracyari kumwe natwe kuba mwizeye Imana iracyari kumwe natwe haleluya Imana iracyari kumwe natwe humura komera Imana iracyari kumwe nawe birashoboka ko hari byaba bitinze birashoboka ko hari byaba utekereza ko Imana itacumva amasengesho yawe birashoboka ko Imana bisa nkaho itari kumwe nawe ariko Imana hari ibyo igiye gukora hari ibyo irimo ikora ku bwawe kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro Paulo na Sila barasenga bararirimba bantu bumva umushitsi inzira iratigita izo gutigita umuzamu avuga ati nibiki bibaye mu kanya gato iminyururu yari bariho iradohoka dohoka izindi mbohe zirabumva zose ngo ziba maso sinzi bibaye inzugi zirakinguka umuzamu wari hari murinzi bati mbohe shobora kuba zacitse ngo afata icuma avuga ati aho bukera baranyica afata icuma ajya kugira gute kwica amubwira bati sigaho ngwino urebe cyane itara urebe ko twese turahari ni ibyabaye ni Yesu wabikoze Maraza arapfuka mbere avuga ati yeme bagabo niki nakora nanjye kugira ngo kiswe umve ko Imana igikora birashoboka ko ibihe ducamo ibihuru gucamo aho bigeze hose byaba byenda kugaragaza icyubahiro cy'Imana icyanyuma Esther ni mwabonye ukuntu yasenze muzi minota nako umunota wa nyuma bari bagezeho bamaze gutangarizwa ko bagiye kuvanwaho ku isi bakibagirana mu mateka y'isi ariko Mordecai Esther aramubwira ati rero cyo tugiye gukora igifite igisubizo ni kimwe nuko tugomba gusenga ya Mana yacu ya Mana y'abasogokuru baravugana bapanga uko bagomba gusenga iminsi 3 Imana ihindura amateka abari bakatiwe urugo gupfa abari bwo bongera kandi guhabwa ubuzima itegeko rirahinduka kubera amasengesho ya Esther n'abayuda gusenga rero bifite imbaraga gusenga bifite umumaro ibyo wasengeye nibyo uri musengera murahije ukuri amasengesho ntazabora amasengesho ntajyabora amasengesho ni ifumbire mu gihe runaka bitinde bitebuke ibyo wasengeye wabwiye Imana mu gihe runaka Imana igiye kubigaragaza Imana igiye kugira gute gusubiza Imana bampera umugisha Imana bafashe dusenge twizeye ko mu masengesho harimo imbaraga mu masengesho harimo ubuzima mu masengesho harimo agakiza mu masengesho n'intwaro mu masengesho cyo gituma duhagarara tukumva turakomeye iyo umuntu yasenze ujye ugenda wumva ufite assurance ko nukuri kose iyo umuntu yasenze ujye ugenda wumva ufite ubushizi bw'amanga ujye ugenda wumva ufite ubwishingizi yeme haleluya iyo wasenze mubwije ukuri umukristo wasenze ntajya apfa kugenda gusa gisevire umukristo wasenze ahagaze ku isezerano ahagaze ku cyo yabwiye Imana agitinzeho ibihe nibishake bihinduke ibihe nibishake bizana ibindi bihe ibihe nibishake bise nabi umwijima ucure imvura ihinde umuntu wasenze afite ikintu ahagazeho afite assurance yose Yesu abampera umugisha kadusenga Imana Mana turagushimira uyu mugoroba papa uhimbazwe prefo balila shergeriemo blela sargaria treda Mana izayumva gusenga kwacu Mana ijya yumva gutaka kwacu Israeli baragutakiye urabumva uri mu ijuru umanurwa no kubatabara
turagusaba mwami, abagabo turagusaba, abadamu turagusaba, abahungu n'abakobwa baragusaba mu izina rya Yesu. Ujya wumva gusenga kwacu mwami, uzawumva gusenga kw'abagusenga. Gusenga iyo twagusenze bitubera ubuzima, iyo twagusenze ukangura itorero, iyo twagusenze ukangura ubuzima bwacu, iyo twagusenze hari ibyo ukora mwami, hari ibyo uhindura mu izina rya Yesu. Mwami ufite imbaraga n'ububasha kubwo kugusenga, kubw'ijambo ryawe, n'intwari ikomeye mu buzima bw'umukristo. Haleluya Jehova. Abagusenze ntidufite ubwoba, abagusenze ntitwihebye, abagusenga ntidukutse imitima, abagusenga ntitunaniwe mwami, abagusenga mu izina rya Yesu. Ibyo twasengeye mwami urabyizi, urabyumva, kandi ntujye ubyibagirwa mu izina ryawe Yesu. Ufite imbaraga n'ububasha, ufite imbaraga n'ubushobozi, ufite gukora imirimo ikomeye, uri uwo kwizerwa, uri Imana ishobora byose. Abahungu bagusenze, abakobwa bagusenze mu izina rya Yesu, abadamu bagusenze, imiryango yacu mwana data ntujya wibagirwa, uri Imana ikora kubw'imbaraga zawe mu izina rya Yesu. Data turakwizeye, data twizeye imbaraga zawe, data twizeye amaboko yawe akomeye mwami Yesu. Data ntabwo twananiwe, Mana ushimwe, Mana uhimbazwe mu izina rya Yesu. Mwami Yesu data we, ibihe turimo mu izina rya Kristo, niwe ufite imbaraga zo guhindura, niwe ufite imbaraga zo kubaka, niwe ufite imbaraga zo kurema ibishya. Iyo twagusenze mwami Yesu we, turagushimira papa. Shimwe uyu mugoroba mwami, shimwe uyu mugoroba mwami. Hela la foriga lila zerema lila tronda lili blibli pre bangle sheriga lia forigaria trida sandra molili pli pamba la gleba holia la prepa sandra lema angli sherigeria la vurma trida sangle glebaria tanda la socle marigalia aliga la premba bongle mari migli fomba la sigli alla forigaria danza zalele ble premba la galigali. Oh Jehova mwami Yesu ufite imbaraga, ujya wumva gusenga kwacu mwami. Twibutsa amasengesho ya Yohana na Petero ubwo bazamutse bajya ku rusengero rwiza, baragusenze urabumva, baragutabaje urabatabara, uhagurutse ikirema mu izina rya Yesu. Paulo na Sila barasenze mu izina rya Yesu Kristo. Danieli yarasenze, Mana bakoze bikomeye. Oh shimwa Yesu we. Ana yarasenze mwami, abasenze bose mwami, hari umusaruro, hari imbaraga mu masengesho mwami mu izina rya Kristo. Data ushobora byose, data ufite imbaraga n'ububasha, data uri igisubizo, ugira neza muri byose mwami. Ni wowe data wa twese, ni wowe ujya uturinda amanywa n'ijoro, ni wowe ujya uturwanirira mwami. Data wumve gusenga kwa buri wese, wumve gusenga kwacu mwami, wumve gusenga kw'abadukurikiye mu izina rya Yesu mwami. Ubaha imbaraga, ubashoboze mu izina rya Kristo mwami Yesu. Urahambaye, izina ryawe rishirwe hejuru. Wumve gusenga kw'itorero, wumve gusenga kw'itorero, wumve gusenga ku bwoko bwawe, wumve gusenga kwacu mwami. Mana yerawe mwami Yesu we, abayuda bari gupfa ariko urabahindurira, wahindura amateka mwami Yesu we. Data mwami Yesu, uri Imana ikora kandi ikomeye, uri Imana y'imbaraga, uri Imana nyama. Mana ushimwe, Mana ushirwe hejuru, Mana urakwiriye, Mana urakomeye, Mana ugira neza. Turagushimiye data, turagushimiye mwami kora, turaguhimbaje mwami, turahimbaza izina ryawe, turashima izina ryawe, turashima izina ryawe. Ibisa n'ibimugaye mu bugombambara bihaguruke mu izina rya Yesu. Data shima ibisa n'intare mu izina rya Yesu, ubicecekeshe, ufunga imbaraga z'intare mu izina rya Yesu. Data uri igisubizo, ibisa n'ifunguzo byafunzwe ubifungure mu izina rya Yesu. Data hari bikomeye, hari ibyo tutakibonera igisubizo, hari kuri igisubizo mwami. Uri imbaraga mwami, ubane na buri wese mwami, umugisha buri wese mwami, ubashe kwinjira mu nzu yawe, umuha umugisha mwami. Abose tubashe kubana mwami, ubaha umugisha data muri inzu yawe
muri uru rugo rwawe, uduhe umugisha mwami, utugire neza mwami, utubere igisubizo mu miryango yacu, utubere igisubizo mu bikorwa byacu, tukubone, tubone Imana ikora, tubone Imana ihindura, tubone Imana ituzanira ibishi, tubone Imana iduha gutera intambwe, tubone Imana itugeza ku byacu, tubone Imana itugeza aho twifuza, mu izina rya Yesu. Daturi igisubizo byadindiye mwami, ubaha imbaraga byo guhaguruka. Ndagushimiye Yesu, urakoze kuko ubyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen. Imana yumve gusenga kwawe, yakumvise. Ibyari bisa n'intare, Imana ibitsinde. Ibyari bisa n'ibifunzwe, Imana ibifungure mu izina rya Yesu. Ibyari bisa n'ibyapfuye, byongere bibeho, bihabwe ubuzima mu izina rya Yesu. Yesu abaho umugisha kandi abahe weekend nziza. Turahora je mu gitondo muri nibature nkuko bisanzwe.